Amashyi cyane twakire Karegeya Ngabo ibere rya Bigogwe. Ngabo wiriwe muraho. Amashyi cyane kuri Ngabo Karegeya. Ese ko ibintu wajyaho ntago bimenyere nta nka wabonye ma ibintu by'amata tubizimye ducane bya bindi bacana babyita Ducana igishito. Imishito. Igishito. It's okay. Uzi Icyongereza? Ngaho vuga amazina y'inka mu Cyongereza. Pamela. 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 Hagati aho ngaho twishimiye kukwakira nk'umujene. Ubundi ikibazo cya mbere ntabwo turi butinde ibintu ukora. Ngabo niwe founder, CEO n'umushumba w'inka se cyangwa ubukerarugendo wo gusura inka, niko babivuga mu Kinyarwanda. Mu Bigogwe mu muhamashyi menshi cyane n'uyu nguyu ubiri inyuma. Ngabo kuki wahisemo inka ntuhitemo imbwa? Mba nabonye imbwa nyinshi ziri i Kigali ndabibarekera. Mu Bigogwe haba inka nta imbwa z'i Kigali nizo nyinshi. Reka tubesereye noneho nari ntangiye kumujyana mu kazi kanjye. Ngabo iriya projet ikira gitekerezo cyaje gute? Murakoze. So cyaje gute? Okay, ni ibintu biri by'uruhererekane. Ntabwo nabyutse mu gitondo ngo numve nshaka kwibere rya Bigogwe cyane numve nshaka gukora ubukerarugendo. Navukiye mu Bigogwe ndanahakurira, ndanahiga primaire na secondaire, nyuma nza kugira amahirwe nzi Kigali. So ngeze Kigali nibwo nabonye itandukaniro ryo mu Bigogwe n'ahandi. Ntabwo nahageze ngo mbona ari habi, ahubwo nahageze nsanga ntabwo abantu bazi mu Bigogwe nk'uko bikwiye. Nsanga nyine nta muntu uzi Bigogwe, abantu bose bari aho ngaho n'abahavutse ntabwo bahageze ngo babwire abanyakigali uko hameze. Nsanga ntawe uzi ko haba inka, benshi bari bazi wenda haba n'imbwa. Nsanga ntabwo abantu babizi mu by'ukuri. Nyuma ngiye nabwira abantu mvuka mu Bigogwe, bamwe bakambazana mu karere mu ntara, abasobanurira ngabereka n'amafoto, ariko phone yari mbi ntabwo naberekaga amafoto ari clear, ariko naberekaga amafoto nyine. Inka zazaga ari ihene. Ndivuga telefone ntabwo yari okay, zabaga ari nk'ihene zifite amabere ane, ariko ntabwo zabaga ari ihene. Zabaga ari ihene. So nyuma rero nza ku ntabwo menyereye mikoro pe. Imagine ko ari inkoni. Imagine ko ari inkoni. So nyuma rero ntangira kujya nsobanurira abantu ukuntu hameze, ukuntu hari green, ukuntu hari mu misozi, ukuntu haba inka nziza n'amata. Nsanga nyine ntabwo abantu babizi, ariko nabereka amafoto abo twiganaga bakabikunda. Nihuse muri COVID niho nagize amahirwe. COVID ije ngiye burankunda COVID ko yabaye. COVID muyimpera amashyi. COVID niyo yatumye Bigogwe muyimenya, kubera ko ngiye nagiye muri vacances mageze. Mu Bigogwe ntabwo twari dufite lockdown nk'abandi. Twebwe mu Bigogwe wajyaga mu nka bisanzwe, icyo tutari twemerewe no gutega imodoka. So kujya mu nka byari byemewe. So ngiye nagera mu nka ngapostinga ibintu niriwemo, niba ari ibyondo, niba ari inka zantaye amase, byose ngashyiraho, niba ndi kunywa amata, niba ndi byose, ibintu byose nirirwagamo nka postinga. Harimo n'abantu bansererezaga bamwe ngo iyo umuntu aragiye inka imwe aba ari iya kabiri, ariko ngewe inka zacu zose nzirusha imyaka. So urumva ni nge nka ya mbere, zo zikaba iza kabiri. So iyo uragiye inka 10 uba uri iya mbere, izindi ziri inyuma. Nge bamvaga bari kunserereza, ariko ntabwo byafataga. N'ubundi wambwiraga n'ubundi byo nsanzwe nzi.
so abantu barabikunda gake gake, abandi barabipinga. Gusa nyine buhoro buhoro bagenda babikunda. Papa se ntabwo kwarugira ngo muzaze muhasure, ntabwo nari narize n'ubukerarugendo, ahubwo papa se kwarugira muhamenye nyine mubone ko nyine Bigogwe ibaho. Abantu batangira kumbwira rero ngo barashaka kuhasura ngo aho hantu ni hehe, nkabarangira. Abantu baje bwa mbere mu Bigogwe ntabwo bishyuraga, barazaga tukajya mu nka bisanzwe tukanywa amata bagasubira iwabo bakabipostinga, ahubwo babipostinga bagenzi babo bakaba baza gusura Bigogwe nangahe, kubwira ni wenda nabona mpamagaje nka nimero ya 0782 nkakubwira ni 50, wahamagaza 0781 nkakubwira wenda ni 10. So nimero zaramataringaga. uvuga ngo wagendanaga na MTN 82 yabaga iyi 82 uvuga ati harimo akantu nihuse. Nuko byatangiye bigera aho mfata umwanzuro nandikisha business nyita ibere rya Bigogwe, ko n'ubundi ko nari nitwa kuri Twitter ari naryo abantu bakunda, niryo bere rigahagaze muri iki gihugu. ubu wize iki nimba atari ibanga? Muri kaminuza nize banking. Wize banking? Mu muhamashi menshi cyane, umushumba wize. Hanyuma ngabo ugira gutya wigaga hehe? Secondaire nize mu Bigogwe. Kaminuza? SFB. Hano i Kigali? Yeah. None ubu ngubu business gutunze iri mu rugo? Yeah. Uniye nama wagira umuntu wumva ko iwabo nta kintu yasizeyo, nta kintu yajya gukora iwabo, ahubwo dreams izo zose ziri hano mu murwa? Nahagume. Nahagume? Yeah, nahagume. Agume i Kigali? Yeah, niba dreams zawe zibona i Kigali uzagume i Kigali. Ubwo niho ziba ziri tu. Ubu ngubu gusura nangahe? Gusura ni 40 ku munyarwanda. 40? Day trip. Yeah. Ari urebe nk'imwe cyangwa byose? Ari ushaka kureba imwe yonyine? Ntago discount na package? Inka ifite ubwoya bwinshi, so ubwo nakubarira ku bwoya bw'inka. Cyo gihe wakwishyura menshi bazi ibyo ngibyo. Ni 40 ku munyarwanda, umunyamahanga 70. 70. Hari ikibazo ngunda kubaza, ubona ari ayo mahirwe urubyiruko rufite muri iki gihe rudakoresha? Amahirwe hari uyu munsi ku rubyiruko harimo nko kuba internet mu Rwanda irahendutse. Mu Rwanda hari internet triple data. Mu Rwanda haba internet ihendutse ku buryo wabishatse wayibyaza umusaruro. Nanjye niyo nakoresheje, bituma abantu bamenya mu Bigogwe, barahakunda, barahasura, abima amafaranga. Ikindi ni umutekano. Dufite umutekano ku buryo kurara mu Bigogwe muri ya misozi, ariko tuba twizeye umutekano w'ingabo ziturindiye hirya no hino. So umutekano wawubyaza umusaruro ugakora business yawe. Ikindi ni ubuyobozi bwiza. Ubuyobozi bwacu butanga amahirwe kuri twese. Ngewe navukiye mu Bigogwe ndahakurira, ariko bampaye buruse nza kwiga i Kigali. Nibwo bwa mbere nari ngeze i Kigali, hejuru y'aba auntie n'aba uncle bari barambeshye ngo ninsinda bazanzana i Kigali, ntibanzana. Leta impa buruse ndahazana i Kigali. Amashyi cyane kuri leta y'u Rwanda. Ngabo mu bantu wakiriye, njya mbona wakira abambasaderi b'ibihugu batandukanye, nuwe muntu waje mu Bigogwe ukumva urishimye cyangwa ugatungurwa? Abantu bose baje mu Bigogwe bakemera ko mba posting, baranejeje. Mu bahamashya abo bantu harimo abo ndi kubona hano, abonye umuntu witwa Rachel n'abandi benshi baje mu Bigogwe. Ahubwo reka mbarize, mu 40 ku munyarwanda no gukama biba birimo ibintu byose, no kunywa amata, kotsa ibigori, turanakuririmbira. Mwebwe umuntu ariyokereza mukanamwishyuza, ukanashya intoki nyine uri kotsa. Amashyi cyane kuri Ngabo. Hanyuma Ngabo, ibijyanye no gusura buri munsi birakunda? Buri munsi harasurwa guhera ku wa mbere kugeza ku cyumweru? Yego, dukora iminsi yose kuko ni inka zikamwa buri munsi. So urabukinga kuri website yacu, ugahitamo umunsi ushaka, ugahitamo package ushaka. Nuko navuze 40, iyo ni package y'umunsi, ariko turanakampinga. Iyo ushaka uraza ugakampinga, ukarara hariya, tukarara tugutaramira, tukacana igishyito cyinshi, ukarara wota harahaba imbeho, ariko dutera tente. Sinzi niba ari umuntu uri hano wakampinze mu Bigogwe.
ariko nibyo bintu bya mbere byiza. So niyo package ari n'indi yo guhikinga ku bantu bakunda kurinda mu misozi. Dufite ibere rya Bigogwe, iyo ugeze hejuru yaryo ubona view nziza. Tugira ama waterfall, ushobora gutembera mu miriya misozi ukabona imigezi ifite ama waterfall manini, amasumo. Gukampinga nangahe? 80 ku munyarwanda. 80 ku munyarwanda. Hano harimo n'abanyamahanga. Baba banakugaburiye. Umunyamahanga ni 5. Iyo aje atumva ikinyarwanda amazina y'inka muyashyira mu cyongereza? Yego. Nka gute? Dufite inka yitwa Pamela. Ako banza tubwire mbere ko dusoza. Pamela iranka kuki Pamela yo tuzi kurusha izindi zose? Imwihariko wa Pamela no wowe. Usko duhuye nayimenya. Sisa nk'irindazi. Sinzi impamvu abantu bayizi iri more friendly, ikunda abantu nyine byatari. Ikindi iri very stubborn. Nyine ushobora kuba uri kurya nk'ikigori cyawe kakikwaka. Ushobora kuba uri nyine razi kakikwaka. Nigeze kubona iri kureba muri laptop. Iriya ni filime mwarebaga? Iyana ushobora kuba ufite machine nka kuri kazi kagufasha kaguha ibitekerezo. Amashuri cyane kuri Karegeya, wakoze cyane. Ikibazo nsorezaho telefone waduha nimero twabonaho serivisi z'ibere rya Bigogwe. Okay, website yacu yitwa ibererya-bigogwe.com cyangwa ukajya kuri Instagram ukareba visit Bigogwe, cyangwa no kuri Twitter, cyangwa ugafata na telefone na ibaha nta kibazo nagira person. Ari umuntu yishaka? Yego. 078 199 48 49. Ngabo wakoze kubana natwe kandi mumere nka Ngabo mwese mukora imishinga. Uyu nguyu inka ziramukijije, wabona wowe imbwa zigukijije. Iyi televiziyo ifite mu kabari kawe cyangwa muri restaurant yawe cyangwa muri hoteli, iyi ngiyi ni ikurura abakiriya. Ngwino rero muri Kigali City Tower, umuryango nomero 18 muri ground floor muri Samsung 250 hari televiziyo umva guhera kuri puse yo hasi kuzamura 3 2 kugenda ukagira kuri 85 zose turazifite ku giciro cyiza cyane. Karibu wowe niba ugiye gukora ubukwe uko niba ugiye gukora ubukwe ugiye kubwira ngo kaga televiziyo we na madamu zamumeze nk'abari guhengereza gutya, niko karuje kora televiziyo nziza iyi ngiyi. Reka nyibise kwanza uyirebe neza. Samsung 250.